Niho Bivuze twavuye. ngo iyo utekereje Gatagara, uvuye mu mateka yo mu gukingira u Rwanda, Rwose ni uko. hahita haza Afurika mu mitwe y'abantu ukivuga Gatagara. Bihita binza mu giti. Ariko si ugarutse ku mukingo ukingira u Rwanda, ho haza nde, niba mubyibuka? Hari ku Nawe ngoma Butera yawe. bwa Nturo nyine. Okay, imbere yaho rero, kubera ko Yahaserutse. Eh? Ari utangije se uwo mukingo Butera. Uyu wabanje nyine. Nyine. Twatuga niho. Weya. Butere we ni kavukire, Yaje. Ni kamere kaho nyine. Ririho. We ni kamere. Nawe ari mu mukingo. Ariko umukingo. Ariko aba mu ngabo zahamenyekanye zaho rwose, ndavuga mu ntore kuko Intore. Cyane. Abazari intore za Afurika. Papa w'uyu, kubera ko yakoreraga Gatagara, urumva, yari muri izo ntore za Afurika. Icyo ni cyo rwose.